urwandiko rwandikiwe abikorinto rwa mbere ibice 15 umurongo wa 58 tubaza kugaruka ku murongo wa 47. Aravuga ngo nuko bene data bakundwa mukomere mutanyeganyega mu rushaho iteka gukora imirimo y'umwami kuko muzi yuko umuhati wanyu atari ubusa ku mwami. Umurongo wa 47, umuntu wa mbere yaturutse mu butaka ari ubutaka, naho umuntu wa kabiri yaturutse mu ijuru, kuko abo ubutaka bari niko naho ubutaka bandi bari, kandi nguko abijuru bari niko n'abijuru bandi bari, kandi nguko twambaye ishusho y'ubutaka niko tuzambara ishusho y'uw'ijuru. Dusimbuke ku murongo wa 51. Dore bamenera ibanga ntituzasinzira twese, ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato, ndetse mu kanya ngako guhumbya ubwo impanda y'imperuka izavuga. Impanda izavuga ko abapfuye bazurwe ubutazongera kubora, natwe duhindurwe, kuko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora, kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa. Ariko uyubora numara kwambikwa kutabora, n'uyu upfa ukambikwa kudapfa, nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo warupfuwe kunesha kwawe kuri he? Warupfuwe hazasohora rya jambo ngo urupfu rumizwe no kunesha. Warupfuwe kunesha kwawe kuri he? Warupfuwe urubori rwawe ruri he? Amen. Kristo ntiyaje mu isi kuvuga ubutumwa gusa, ariko yaje mu isi kugira ngo ubutumwa bubeho, kandi ubwo butumwa niwe. Iyo ataza kuza hano mu isi Yesu turi kuvuga, ntacyo tuba dufite tuvuga, tuba tubabwaho n'ibi biri mukomeza kutubaho nyine, tukabwirana bihangane niko bimeze. Ariko bitewe n'uko Kristo yaje, twamenye ko hirya y'ubu buzima hari ubundi buzima. Amen. Twamenye ko hirya y'imibiri hari ubundi mubiri. Ibyo nibyo byiringiro bidukomeje, n'iryo humure riri mu bugingo bwacu. Kubera iyo mpamvu rero duhagaze hano no guhumuriza bene data basizwe n'umubyeyi wabo. Ikiriho gusa ni ugukomeza natwe tukazageza ku mwanya wo gupfa. Ubundi iyo turi kubwirana aya magambo, tuba turi ko dukomezanya twebwe abategereje gupfa batarapfa. Aya magambo ntazabwirwa uwapfuye, aya magambo azabwirwa batarapfa babitegereje gupfa. Niyo tuza kuba dufite umurambo we hano, ntabwo twari kuvuga ngo aya magambo yumve, ariko aya magambo yumva twebwe batarapfa bategereje gupfa. Ubwo rero aya magambo n'ayawe, si amagambo y'uwapfuye. Amen. Haleluya. Aya magambo n'ayawe we utarapfa ugitegereje gupfa. Ariko wapfuye nta yandi magambo yongera kubwirwa, nta no kumusengera ngo Imana imufashe agere mu ijuru, nta misa y'abapfuye tugira. Burya rero iyo umuntu ahwereye ari umukristo, ubugingo bwabwagezeyo. Kandi yapfuye ari umupagani, ubugingo bwe nabwo bugera ahandi ntabwo bushya. Kuko Yesu ataraza hano mu isi, hari amagambo dusoma mu butumwa bwiza bwa Luka igice 10. Umwami Yesu yavuze amagambo avuga ko higeze kuba umuntu umwe witwa Nyamutunzi, hakaba n'undi witwa umukene witwa Lazaro. Ariko uwo mukene ngo yari umukiranutsi. Bukeye bombi igihe kiragera barapfa. Nyamutunzi ngo ajyanwa aho ababarizwa, naho Lazaro nawe ngo ajyanwa ahanezerwa mu gituza cya Aburahamu. Nyamutunzi ngo agezeyo yubuye amaso, ngo abona Lazaro na Aburahamu aho bari hakurya baguwe neza. Arataka ngo yinginga sekuruza Aburahamu, aramubwira ati ariko se wokohereje Lazaro agakoza urutoki mu mazi akantonyangiriza ku rurimi kwa mufite ikibazo? Undi aramubwira atoya, ihangane mwana wanje, ko niko byakugendeye, ukiri mu isi waguwe neza nawe urabizi. Uyu Lazaro nawe yaguwe nabi, ariko uyu munsi nawe waguwe neza nawe uguwe nabi. Kandi n'ibyo gusa, hagati yacu nawe hari umworera muremure washiriweho kugira ngo baraho muri batambuka ngo baza aho turi, natwe tutambuka ngo tubasange.
ndetse ngo aramubwira atari ko niba ari uko bibaye wamuntumiye agasubirayo agasubira imusozi ko nasizeyo bene data bagera kuri 5 akaza ko bambwirira kugira ngo batazakurikira iyi nzira nakurikiye. Undi nawe aramusubiza atoya, iriya wavuye hariyo Mose n'abahanuzi, abo ngabo ni batabumvira habe n'uwapfuye akazuka ndi bumwumva. Ariko igihe cyarageze Yesu arapfa, ngo amare gupfa iyo dusoma mu rwandiko rwa Petero azahatubwira ngo n'imyuka y'abapfuye babwiye ubutumwa. Ya minsi 2 Yesu yageze kuzimu yavuze ubutumwa kwa banyamutunzi, kandi unyamutunzi ntabwo ari umuntu umwe, n'izina ry'amarenga ni representa w'abatizeye. Umuntu wese yapfuye ari umupagani yitwa nyamutunzi kuko yahisemo gutunga iby'isi. Yageze aho bari ababwira ngo ubutumwa bw'urubanza, babwira ati nta kindi bazaniye, mu gihe mwahisemo ibyo mwahisemo mukiri mu buzima bwanyu bw'umubiri, ati nta kundi mwihangane, igihe kizagera muzuke mu bihanirwe. Yambuka wamworera Lazaro yananiwe kwambuka na Aburahamu, ngo ahagere babwira ati nabazaniye inkuru nziza, nimuhambire utwanyu naje ko bimura. Iyo dusoma mu butumwa bwa Matayo ibice 26 umurongo wa 51, 27 umurongo wa 51, haravuga ngo umunsi Yesu yazutse isi yaratigise, ibitare birameneka, ibituro birakinguka, intumbi z'abera bari barasinziriye. Yesu ngo amaze kuzuka nabo barazuka babonekera benshi mu murwa. Amen. Bari bimutse bavuye ikuzimu, ubu ni ukuvuga ngo paradizo y'abakristo ntayikiri ikuzimu, hasigaye paradizo y'abanyamutunzi. Burya iyo umuntu avuye mu mwuka y'umukristo, umubiri niwo turambika mu butaka hari gusororo n'ahandi hariho hose, ariko ubugingo burazamuka bukajanwa muri paradizo yo mu ijuru. Umupagani yabapfuye, umubiri bakawurambika mu butaka, ubugingo bwe bukamanuka bugasubira ikuzimu bugasanga abanyamutunzi, naho butegererejwe. Amen. Amen. Haleluya. Tuvuga amagambo akomeye, izitubwira ngo hariho umunsi wo kuvuka k'umuntu hakaba n'uwo wabyanga wabikunda, waramaze kuvuka gitegerejwe, nta kindi ntuzasubira kuvuka uzapfa. Mu maporoje yawe ufite yose uzutegura ngo no. Iyo umuntu bamubwiye baturagapfa, uhura n'umuntu yakanyaraye yabaye kundu, mbuye n'akana karambiye ngo ndagapfa. Birakubabaje, ibo utazapfa nagumera. Amen. Haleluya. Rero aya ni amagambo yacu. Igitabo cy'umubwiriza kizakivuga ngo umutima w'umunyabwenge ukunda kujya mu nzira nk'umuborogo. Umutima w'umunyabwenge ukunda kujya haba ikiriyo, aho umuborogo uri, aho bari kurira. Ariko ngo umutima w'umupfapfa ukunda kujya haba ibirori, aho banezerwa, aho batetse amafiriti n'ibindi. Umupfapfa ntihakunda, ariko umunyabwenge akunda kujya habaye ikibazo nk'iki. Impamvu ibikujyanyeyo ni iyihe? Ubu ugiye gutabara kandi ugiye no kwiga ku buzima bwawe, uti kanaka se ko yapfuye, ninde wundi ugiye gupfa kandi usigaye mu mwanya. Umuntu ngo yigeze kubwira Imana ati mu gihe uzaba ugiye kunica uzabe warantebuje. Imana nayo iramwemerera ati kuguteguza ko simbira ndaguteguza n'uyu munsi, ngo haze kuba nimugoroba ati kanaka arapfuye. Arirukanka baratabara barashyingura. Iminsi itari mike batuwundi arapfuye, asubiyeyo aratabaye. Bukeye ngo urupfu rumugereho, abwira Imana ati sinari narakubwiye ngo uzambwiye, none kutambwiye. Ndataho kanaka yazaga furi iruhande rwawe ukagira ngo niba usobaje gupfa. Hari ukundi kukubwira sinazaga nkubwira. Amen. Amen. Haleluya. Aya magambo dusomye ni amagambo y'ihumure Pawulo yahumurije iri torero ry'i Korinto. Abantu abakristo bamaze gukizwa, ababwira amagambo menshi, ababwira ibyo gupfa no kuzuka, ababwira ibyo kwambara undi mubiri, abasiga mu bubyutse bwinshi bishimye, bapfusha abantu nk'aba turi mu gupfusha, abasigaye babagize ikibazo. Baribaza batari ko se ni koko nyine abapfuye bazazuka, cyangwa se niba bazazuka bazaba bafite uwuhe mubiri? Haleluya. Icyo cyari ikibazo bibajije, kandi ngo cyanyeganyije kwizera kwabo. Uru rwandiko harimo ibintu byinshi byabanyeganyije bigera ku 9. Nta mwanya mfite wo kubivuga, ndavuga kino kimwe cy'umuzuko.
Haleluya. Bamwandikira muri ibyo bibazo bamubaza ngo bazakugera kuri iki, baramubaza bataho ese burya wageze iwacu ukatubwira ko abapfuye bazazuka, ese nyine bazazuka kandi nibazuka bazaba bafite ubuhe mubiri? Haleluya. Pawulo rero abasubiza muri aya magambo arababwira ngo nuko bene data bakundwa, mukomere mutanyeganyega murushaho iteka gukora imirimo y'Umwana. Nicyo kimwe cyari cyarabanyeganyeje, urupfu ruza runyeganyeza abantu. Urupfu runyeganyeza abantu, umuntu ashobora kunyeganyezwa n'urupfu akaviramo nawe yenda agapfa. Hari n'abaza biyahura, hari n'ureba gusa mwene se umwana wagize gute nawe agahita apfa ari nta, bitewe n'umutima wikanze. Kini ikintu kiza kinyeganyeza abantu, ariko arabwira ati uko biri kose mukomere mutanyeganyega. Amen. Haleluya. Arongera arabwira rero ati uko bimeze, umuntu wa mbere yavuye mu butaka kandi asa n'ubutaka, uko ubutaka bari niko n'ubutaka bungari. Ati uko twahawe kwambara ishusho y'ubutaka niko tuzahambwa kwambara ishusho y'ubwishu. Ambaye uyu mubiri w'ubutaka niko tuzambikwa n'umubiri w'ishu. Arababwira ngo reka mbamenere ibanga, ati ntituzasinzira twese, kuko uru rupfu dupfa Bibiliya rwo irwita gusinzira, ntabwo izi rwita urupfu. Uru rupfu dupfa ntabwo Bibiliya irwita urupfu, irwita gusinzira. Impamvu yabyo ni uko abantu bazongera kandi bagakanguka. Aba bari mu gupfa hariho umunsi bazakanguka. Amen. Irwita gusinzira rero. Arababwira ngo ntituzasinzira twese, bivuga ngo ntituzapfa twese, ariko mu kanya gato, mu kanya nk'ako guhumbya, impanda izavuga, abapfuye bazuke, abariho natwe duhindurwe. Akwiriye kuzambikwa kudapfa. Ati ubwo uyu nguyu ubona numara kwambikwa kutabona, n'uyu upfa ukambikwa kudapfa, ati nibwo hazasohora rya jambo rivuga ngo urupfu rumizwe no kunesha. Haleluya. Nibyo byo byiringiro byacu, uko niko twiseye tudashidikanya. Reka babwire ko Imana mukure mu muntu, Bibiliya izitubwira ngo Imana yazanye ubutaka irabumbabumba ishushanya umuntu kwasa ari ikibyimba kiryamye hasi, nyuma yaho ngo Imana imwunamaho imuhumekera mu mwuka wayo, umuntu ahinduka ubugingo buzima. No kuvuga ko umuntu agizwe n'ibice bibiri, hari igice cy'umubiri tureba cyavuye mu butaka, hari n'igice cy'ubugingo tutabona cyavuye ku Mana. Icyo gice cy'ubugingo kitaboneka rero ni cya kindi iyo uryamye wawe mu rugo nijoro ugasinzira, hari igihe urota wavuye hano i Nyamirambo ukisanga uri burasirazuba Rwamagana, aho ni mu nzozi. Uwo muri kumwe hariya ku buriri yazakora iruhande rwe akumva mugenzi we aracyaryamye iruhande rwe, ariko burya ntawe ubuhari, aba hari ikibyimba cy'umubiri. Wa muntu wagiriye mu nzozi, igihe kizakigera yageraho akongera kandi akagaruka akinjira muri uyu murambo, reka mwita umurambo, umuntu akikangura. Muri kwa kwikangura ati nasinziriye, haruse nageze Rwamagana. Hari n'ubundi usinzira bugaca mu gitondo yahwereye, ni ukuvuga ngo wa muntu wagiye mu nzozi yashimye yagiye ariturira k'igiti kibura ugikangura. Uwe niwe muntu rero. Amen. Kandi icyaha Adamu yakoze cyishe uwo muntu w'imbere cyica n'umuntu w'inyuma. Tumara urupfu rw'iteka ni igice kiva ku Mana, azajugunywa mu muriro akomeza ashe kandi areke gushira, kuko Imana ntizivaho. Bibiliya itubwira ngo Imana ntigira itangiriro, Imana ntigira iherezo, Imana yahozeho, Imana iriho, Imana izahoraho, nayo ngo yisanzeho. Imana yagiye kwisanga yisangira hari ko yabayeho, ntuze kukumbaza, ntuzayigeraho uzayibaze ngo ese wabayeho, nayo yisanzeho ihari. Haleluya. Icyo gituma yitwa Imana. Amen. Icyo gice kiva ku Mana ntikizagipfa. Satani rero amaze gucumuza umuntu,
icyo gice kiva ku Mana cyopfuye urupfu rwa kabiri. Kristo ngo aze kuza yihutira gucungura umuntu w'imbere, ariko umuntu w'inyuma n'uyu munsi aracyafite ingaruka z'icyaha cya Adamu, aracyapfa. Ubwo Kristo yaje kuducungura ntabwo aracungura imibiri, ariko icyo yacunguye ni ubugingo. Amen. Naho imibiri iracyapfa, ariko nabwo ntiyadusiga gutyo, adusigira umwuka. Uyu mwuka dufite ni umwuka w'ingwate. Kristo yawuhaye abo yacunguye, aravuga ati mu gihe rero mwemeye ubu bucunguzi mbacunguyemo, nimusigarane n'uyu mwuka w'ingwate, n'ingaruka ngasanga iyi ngwate mukiyifite, iyi mibiri ipfa, nzabona kuyandika kudapfa. Umwuka dufite ni ingwate. Kristo nagaruka agasanga ugifite iyo ngwate, uyu mubiri upfa, azabona kuwambika kudapfa. Haleluya. Amen. Nuko niko Kristo yakoze. Twebwe abo muri Kristo, mwene data aravuga ngo twebwe abo muri Kristo ntateka tuzacirwaho. Ni gute Kristo yaducunguye? Iyo hateye nk'indwara y'isero mu bana cyangwa se indwara y'akajuta, abaganga bakangurira ababyeyi kuzana abana ngo babakingiye. Iyo bagajeje imbere y'abaganga burya babatera isero, babakingiza isero, kuko umwana azarwara isero rimwe ntayirwara kabiri, noneho bakamutera isero rero. Iriya sero y'indwara yazaza igasanga uyu mwana yagize isero kandi atarayirwaye, igatambuka igafata utarakingiwe. Igihe urupfu rwa kabiri ruzaza kwica abo rwica, twebwe ntituzarupfa, kuko Kristo yararukingiye, yararupfuye. Amaraso yiwe rero yabaye urukingo rw'urupfu rwa kangahe? Rwa kabiri. Amen. Amen. Haleluya. Twebwe tuzapfura rumwe, ariko ntituzapfa ruriya rwa kabiri. Ariko umuntu utizeye Kristo azapfura urunguru rw'umubiri, uru rwa none rwaha, azongere kandi apfe na ruriya rw'iteka rwose. Ariko twebwe muri Kristo tuzapfura urw'umubiri, ariko ruriya rundi rw'ubugingo ntituzarupfa, kuko Kristo yaradukingiye. Amen. Amen. Haleluya. Imana ibagirire neza. Cyo gituma uzubona abakristo benshi bagaterana mu materaniro, ariko umunsi w'igaburo kumva inyigisho akaririmba akagira gute, twaza kwegera igaburo agacaho. Bagiye gukingirwa nawe uragunze, bandi begereye urukingo nawe ugunze urukingo. Amen. Amen. Haleluya. Ibyiringiro byacu rero gituza Kristo nagaruka. Uyu muzuko Pawulo yavuze ni umuzuko w'itorero, ni umuzuko w'abakristo, ntabwo ari umuzuko w'abapagani. Hariho imizuko ibiri, hari umuzuko w'ubugingo n'umuzuko w'urubanza. Umuhanuzi Daniyeli yaravuze ngo bamwe bazazukira gukorwa n'isoni no gusuzugurwa iteka ryose, abandi bazukira ubugingo. Uyu ni umuzuko w'ubugingo, twebwe abakristo abari mu gupfa bizeye. Kristo naza azabahamagara bazuke. Abari mu gupfa batizeye bazaba basigaye kuzimu. Abari hano mu isi bizeye bazahindurwa, abari hano mu isi batizeye bazasigara hano mu isi. Amen. Amen. Haleluya. Kuko muri uku guhindurwa hariho itorero rigaragara n'iritagaragara. Hariho itorero rigaragara n'iritagaragara. Irigaragara rikwiriye kubaho bizari byane ritagaragara. Iryo rigaragara rikaba umurezi w'iritagaragara. Kristo yazaza kujyana itorero akazajyana iritagaragara, irigaragara rigasigara, kuko bazabacumuga n'ubuzima bwiza ntibibuze umukobwa kumva. Kwitwa umukristo utariwe ntibizatuma udasigara, bamwe baracyaryana. Impamvu yabyo nuko yari azi ku ruhande rumwe buzabwira ahandi bugaca. Amen. Amen. Haleluya. Uwo ni umuzuko w'itorero, ni umuzuko w'abakristo. Abariho bahindurwe, abari mu gupfa bizeye bazuke. Abariho batizeye basigare hano, abari mu gupfa batizeye basigare kuzimu. Tuzamurwe tumusanganire mu kirere mu buryo bw'umwuka ni mu ijuru. Bibiliya itubwira ngo tuzahagira imyaka 7. Inyuma y'imyaka 7 tugarukane na Kristo hano ku isi, aze gutegeka iyi si ari we mwami wayo, natwe twimane nawe muri iyo ngoma. Bamwe muri twebwe bazaba ba minisitiri b'intebe, iyi si natwe tuyitegeka imyaka 1000. Ayo niyo magambo twibitseho. Mushinyirize mwihangane, mureke turye bikeya turyame kare. Dushonje duhishiwe, igihe kizagera natwe ducishe uduti mu menyo tutareba hanze. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hano mu isi umuntu ari mu kumara kumera kundu akubaka inzu nyine ntawe ukwiriye no kuba hanze. Yamara kubaka inzu akabona ntibihagije agacisha igipangu inyuma.
hejuru y'igipangu akahashyira amacupa n'amacumu, imbere y'igipangu akahashyira imbwa n'umuntu. Wewe wanyura inyuma y'igipangu uti hano yubatse neza ni ugushaza. Erega ni ugushaza, ariko kandi hafitiye ubwoba. Nicyo gituma ashyiraho amacumu agashyira n'imbwa n'umuntu, kugira ngo yenda ntiyabura bamwishyirana ngo baze kumutera amacumu. Ariko twebwe igihe tuzaba turaho, nta mbwa zizaturinda. Duhereze Kristo cyubahiro. Haleluya. Nta interseke bazahaba. Bibize tubwira ngo habe n'amacumu bazayacuramo amasuka. Izi ntwaro zose mu gihe ba Zekariya na ba Daniyeli bahanuraga, imbunda zari zitarabaho barwanishaga amacumu. Ubu ngubu amacumu n'izi mbunda zose zizahinduka amasuka, zizahinga igishanga cya Nyabarongo. N'ahandi ntibazongera kwiga kurwana. Amen. Haleluya. Iyi si tuyitegeke imyaka 1000. Inyuma y'imyaka 1000 niho hazaba imperuka, ba nyamutunzi babone kuzuka. Iyo musoma mu butumwa bwa Matayo 25 hakavuga abakobwa 5 b'ibipfu n'abakobwa 5 b'abanyabwenge. Abanyabwenge n'itorero bazazuka. Imuza musoma ngo abakobwa basubiye ngo baza gushaka bagaruka gukomanga, bazagaruka gukomanga haciye imyaka 1000 n'imyaka 7. Icyo gihe abakobwa b'abapfu basaza. Uhereze Yesu cyubahiro. Haleluya. Bibiliya ikatubwira ngo tumaranisha imibabaro kugira gute? Kubwirana aya magambo. Ni muhumure bene data. Bibiliya bavuga ngo bahego bapfira mu mwami. Hari n'abari mu gupfa badapfiriye mu mwami, ariko gupfira mu mwami uwo muntu abapfuye. Kandi uko niko guhamba. Twebwe twatubwira ngo guhamba umuntu nuko umuzanira isanduku rimeze neza, risize ibintu byiza, tugashyiraho indabo n'ibindi, imva tukayisimanta, twaramuza tukavuga ibigambo, umuntu tugahamba. Ni byiza kubikora kandi si bibi. Ariko twabikora uriya muntu atariwe ntabahambwe. Ariko waririwe n'inyamaswa ku musozi atahambwa ari umukristo. Mu buryo bw'umubiri uwo yahambwe neza kuko yapfiriye muri Kristo. Ugende ubu mu Kristo, tegurire ejo hawe hazaza. Hirya y'ubu buzima dufite ubundi buzima. Haleluya. Hirya y'uwo mubiri wambaye hari undi mubiri. Ntukaza wibaza ngo ese uwo mubiri unduza ese ufite wavuye. Uwo mubiri wunduza banza ukurikirana amateka y'uwo ufite aho wakuye. Ariko Imana yaturengeye uwo idufitiye ubundi hirya y'uwo. Amen. Haleluya. Aho niho tuzaba muri ribyo mundirimbo zo gushimisha, aririmbye amagambo meza, araririmba ngo icyo gihe ababyeyi n'abana babo, abavandimwe batandukanye, abishwe n'urukumbuzi bazabonanira mu ijuru, bazabana muri ubwo bwami, bazaba batatandukana. Arakomeza arimo kuko umusaraba wawe mwami Yesu natwe uzadusohoze. Bibiliya ikavuga ngo izahanagura amarira ku maso yacu, ntabwo izazana igitambaro nk'iki twebwe twihanaguza, nuko tuzabona abo twabuze ari bazima. Cyo gihe zabiduhanaguye amarira. Hari n'abazabibaza ngo ariko se nitwagera mu ijuru tuzamenyana. Reka nkubwire uko tuzamenyana. Uze gusoma mu butumwa bwiza bwa Matayo 17. Habaye agatondo kamwe umwami Yesu afata Petero na Yakobo na Yohana bazamura hejuru ku musozi, ngo agere ku musozi imbere yabo, ahindurirwa imbere yabo, ishusho irahinduka. Mukanya ngo baze gukanguka babona Mose na Eliya bari kuganira na Yesu. Ntabwo ari Yesu wabwiye za ntumwa ngo ababwire ngo uyu ni Mose uriya ni Eliya. Bahise babamenye. Kandi hagati ya Petero na Mose hari haciye imyaka 100. Ariko bahise bagira gute? Babamenye. Tuzamenyana. Ariko buryo tuzamenyana ni ukureba. Ntabwo tuzamenyana mvuga ngo aba n'abana banje uriya ni umugore wanje ngo tugire urugo rwacu dutahe mwacu. Oya, twese tuzaba abana b'Imana. Haleluya. Twese turi abana bande b'Imana. Imana nitugirire neza, Imana nidufashe. Ibyo nibyo byiringiro byacu. Ubwo uzaza utabara, uzugenda ugiye kwiga. Amen. Haleluya. Uhakura icyigisho kikubwira ngo ese kanaka ko yapfuye ni usigaje gupfa. Ni jewe rero uri ku murongo. Kubera iyo mpamvu ni mukomere, dufite icyo tuvuga. Iyo Yesu ataza kuzana ukuri ntacyo tuba dufite tuvuga, ariko kuko yaje dufite icyo tuvuga. Icyo tuvuga ni Kristo watubwiye ko hirya y'ubuzima hari ubundi buzima. Ni mukomere, ni mwihangane. Ababuze umubyeyi wabo, ndagira ngo twese turi aha nta sugi hari, ni mwisi ariko inyuma
y'iki gihe tuzabona ubuntu buzima. Imana nidufashe, Imana nitugirire neza, mwakira ijambo ryanyu.